Aleluya. Mbakiriye mu kiganiro cy'umugoroba cya Soir. Mugezweho na Adrien Bizimana, munyemeze dutangire dusenga. Turagushimiye Imana nziza, tugushimiye neza no kuntu dukunda, tugushimiye ko wabanye natwe, ukomeje kubana natwe, kandi uzabana natwe uhabwa icyubahiro. Mwanya nk'uyu wo gusenga, turaguhamagaye ngo uduhe umwuka wawe, ugwire muri twebwe. Kandi Kristo ijambo ryawe tubemo rigwire kugira ngo tubashe kurisangiza ubwoko bwawe. Bana natwe, vugane natwe, kandi Kristo ijambo tujye kuganira ibi inkomezi, bituma ubwoko bwawe bwongera bugahembuka, kandi bugakomeza gukorera uko bikwiye ubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ijambo mfite ni ijambo riri mu gitabo cya Rusi, igice cyaho cya mbere, umurongo wa gatandatu, turasimbuka, tugere ku murongo wa 16. Ariko wabishobora wese yasoma iki gice cyose. Tusome mu izina rya Yesu. Umutwe uravuga ngo Rusi yanga gusiga nyirabukwe. Bukeye ahagurukana n'abakazana be kugira ngo ave mu gihugu cy'i Mowabu. Asubira iwabo kuko yari yumvise mu gihugu cy'i Mowabu yuko Uwiteka yagendereye ubwoko bwe akabaha ibyo kurya. Avaho yari ari hamwe n'abakazana be bombi aboneza inzira isubira mu gihugu cy'i Yuda. Naomi yabwira abakazana bati, ni mugende musubire mu mazu ya ba nyoko, Uwiteka bagire neza nk'uko mwayigiriye ba nyakwigendera nanjye. Uwiteka abahe mwembi kubona uburuhukiro mu mazu y'abagabo banyu. Arabasoma batera hejuru bararira, basubiza bati, oya, ahubwo tuzasubirana nawe mu bwoko bwanyu. Dusimbuke dusome 16. Rusi aramusubiza ati, winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikirana, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye, aho uzagwa niho nzagwa bahamana. Ntihagire ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Abonye yuko amaramaje kujyana nawe arorera kubimubwira, nuko bombi barajyana bagirana i Betelehemu. Bagezeyo abo mu mudugudu bose bahagarika imitima nabo, abagore barabazanya bati, uyu ni Naomi se? Arabasubiza ati, nimukanyite Naomi ahubwo mujye munyita Mara, kuko Uwiteka yangiriye ibisharira cyane. Navuye ino nuzuye, Uwiteka ngaruye iwacu narereye. Munyitira iki Naomi? Ubwo Uwiteka yanshinje ishobora byose yambabaje. Nuko Naomi agarukana na Rusi Umowabukazi, umukazana we, baturutse mu gihugu cy'i Mowabu bagera i Betelehemu batangira gusarura sayiri. Amen. Haleluya. Ijambo nifuje ko tuganira uno munsi, ijambo rivuga komatana n'Imana ukagendana nayo. Turaza kubifata n'indi rivuga kugira amahitamo meza. Uburyo ki amahitamo meza azana umugisha w'ibihe birebire Imana yacu nishimwe. Tumvise inkuru ya Naomi. Naomi yari umuyuda. Baza kugira igihe barasuhuka bajya i Mowabu kubera ko hari harateye inzara nyinshi cyane. Yari ikomeye cyane. Noneho haciye igihe yajyanye n'abahungu be babiri bagenda bajya i Mowabu bashaka Mowabukazi babiri aribo Orupa ndetse na Rusi. Muri icyo gihe haciye igihe abo bahungu babiri ba Naomi barapfa, asigarana n'abakazana. Noneho aza kumva amakuru y'uko iwabo i Yerusalemu Imana yabagiriye neza. Haleluya. Yumva yuko Imana yabasanze yabagiriye neza. Noneho arababwira ati, bakobwa banjye musubire mu mazu y'abahungu banyu, ndatashye. Ni byiza yuko musubira mu mazu, Imana izabagirira neza. Ubwo akibabwira gutyo Orupa ndetse na Ruza avuga ati, oya, ntibikabe gutyo mama, ntabwo twagusiga wenyine, tuzajyana nawe. Aravuga ati, ariko murajya hehe? Arababwira ati, mwebwe murasiga iso, musige nyoko, musige Imana yanyu, muzi wacu kubera iki? Ko ntafite umuntu uzabashumbusha. Niyo nabyara aka kanya, ntabwo bishoboka yuko mwabona uzabarongora abahe yongere abashyire mu rugo. Ariko aramubwira ati, ntabwo tuzagusiga. Ariko hashize akanya Orupa aratekereza, aravuga ati, wa mugani uzi ko ari byo? Kuki ngiye gukurikira umukecuru wa mugani
ubu sinataye umutwe sinasaze reka wa mugani nisubire ku muryango wanje asubirayo nuko nawe mabwira rusa namubwira ati reba mukamugabo wanya asubiyeyo nawe mukurikire rusa hitamo neza haleluya nawe nshaka kugira ngo nine kuvuga ngo imbaraga umugisha wo guhitamo neza no komatana n'Imana rusa ravuga ati ntago nzagusiga Hepo kwa 13 dusoma bavuga ngo winyingingira kugusiga aho uzajya niho nzajya aho uzagwa niho nzagwa aho uzaryama niho nzaryama ikizahandukanya nawe uwiteka zakimpo Imana yacu nishimwe uyu munsi bene data wa Kristo munyemerere tugire guhitamo kwiza duhitemo uwiteka twomatane na tugambire kumwikomezaho cyane tugambire kumukomeraho tuvuga ngo uwiteka twarakumenye aho tuzajya hose tuzajyana nawe tuzomatana na aho tuzaryama tuzaryamana na ese wowe ahantu giye hose uri kumwe na Kristo Yesu aho uryamye aho uraye iyo wagiye muri miso ugomeza uri kumwe na Kristo Yesu iyo uri ahantu abantu batakubona uri kumwe na ukavuga ngo nta kizanandukanya na ibyo rero kubigambira gutyo bizana umugisha w'ibihe byose Imana yacu nishimye nuko rero basubirana mu gihugu cy'i Yerusalemu gihugu cy'u Buyuda basubirana i Yerusalemu asubirayo yarakenye cyane yarababaye cyane abahungu be bose barapfuye ariko Imana atagiburu kubigenza haleluya yongereye mu mugisha yucishije muri Rusi Imana yacu nishimye Rusi w'umunyamahanga Rusi waje adafite ikiringiro na kimwe Rusi waje atakurikiye ibifatika ariko yizeye ko ari Imana Imana ya Isirayeli yavuze ngo Imana yanjye nzayireka nomatane n'Imana yawe Haleluya. Uyu munsi ndakubwira ngo nawe umatana n'Imana ishobora byose Imana ya Isirayeli. Iyo ngiyo ntizabura kubigenza. Iyo ntizabura inzira, izagucira inzira kandi zahindura amateka Imana yacu nishimye. Asubira yafite uko kwizera. Avuga ati byanga bikunda no matanye na Naomi ndazi neza yuko Imana ya Isirayeli izangirira neza. Ayikurikira atayizi. Nahoze mvuga ngo uburyo yari afitemo kwizera busa nk'ubwa Aburahamu akava mu gihugu cya Urabakarudaya akagenda akurikiye Imana atazi akari kuyumva afite inyota yo kuyimenya anayifite icyizere kizamugirira neza icyo yitwaga Aburahamu ageze aho agomba kugera Imana imuhindurira amateka ahindurirwa izina Imana yacu nishimye Naomi hava mu gihugu kimo wa Barincike akurikira Imana ya Isirayeli atayizi ariko akurikiye umuntu wayimenye birangira ayigireho umugisha Imana yacu nishimye ahava atarigeze agira izina ahava atarigeze agira kuko ntago yageza bya ariko ageze mu gihugu cy'i Yerusalemu igihugu cy'Abayuda arangije ahagira umugisha Imana yacu nishimye haleluya ngira ijambo nifuje kubabwira rivuga ngo hari imbaraga n'umugisha bituruka mu guhitamo neza mu guhitamo kugendana na Kristo Yesu akagendana nawe mu nzira Imana yacu nishimye uyu Naomi rero agendana na Rusi asubirayo abantu bavuga ati sebe ni Naomi tiyote se niwe ahubwo ateko se munyitira iki nawo murebe ibintu Imana yangiriye Imana yankoze ibi byose nagiye nuzuye none nje narerere cyangwa se naje narabaye incike abagore bo mu mudugudu ngo baraza arabati si uyu ni Naomi ubwo ndabyumva ukuntu inzara yaramwishe niba yarahavuye rwose ari umumama w'ikizungerezi munini ntiwareba wisokoza akaberwa yagarutse nyine wumva inzara yaramukubise kabisa ariko Imana itaburi kubigenza imuhindurira amateka yongera imuha ibiryo yongera imuha kuri sayira arasarura yongera ararya Imana yacu nishimye kugira ngo byumve ukuntu byari bimeze nabwo ati nimukanyite Naomi ahubwo uvuga ngo ukuntu mwari munzi cyacyubero ntacyo gifite wumve iryo pfunwe yazanye ariko haciye igihe kimwe Rusi atangira kujya gusarura ahura rero n'abasaruzi ba Bowazi aribo bagiriyeho umugisha ukomeye cyane aratangira gusarurana nabo atangira kubona ibintu atangira kubona umusaruro winjira mu nzu batangira kurya kugeza ijya mubwiye ati umuntu wasaruyeho umuntu wagiye guhumbaho ni umucunguzi wacu yitwa Bowazi uwo nguwo niwe waje kubera umugabo Rusi amateka yabo arahinduka atangira kuba umwana atangira kuba umumama cyangwa se umubyeyi wo muri famiye ikomeye cyane muri famiye y'abatunzi baratunga kandi noneho agira umugisha ukomeye cyane kuri Bowazi Imana yacu nishimye
amateka ya Rusi nimuyasoma muzabona yuko muri genealogy cyangwa se mu giseko no mu kirirwa umwami wacu Yesu Kristo arimo kuko Imana yamuzanye mu kubwo umugambi wayo kuvuga ngo nawe nubwo waraturutse mu banyamahanga ariko ukaza ufite ishyaka ryo kwizera uzamera nka Abraham sekuza wo kwizera bose Imana yatarika mukura mu banyamahanga ariko afite ikiringiro cyuko Imana izamugira neza ikamugira se w'amahanga Imana yacu nishimye uyu nawe naho Imana yamugiriye neza abihongera kurya yongera kubaho yongera kugira ishema urupa mwene se atigeze abona aribonera Imowabu kubera ko ahisemo kugumana n'ibigirwa amana ariko wamaze guhitamo kugendana n'Imana ishobora byose haleluya amaze kuyihitamo ayiboneraho umugisha ararya arabya aroroka agira umugisha mu gihugu cya Israel nuko urumvaga nifuza ko nasoza bene data uwiteka bagirire neza ubonera umugisha muri Israel ubonera umugisha I Betlehem ugira ubonera umugisha ahimana ishaka kuba mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen kabisenge nagushimiye Imana nziza ushimiye ijambo ryiza uduhaye ryo guhitamo neza duhe komatana nawe duhite uduhe kugendana nawe uduhe guhitamo ijambo ryawe guhitamo ubwami bwawe guhitamo ibyo ukunda kugira ngo tuyikubonera umugisha gira neza uri umuntu wese usa ijambo kandi Kristo ukomeze kutugenda mu nzira nziza wifuza ko tugendamo kuko Yesu Kristo umwami wacu amen murakoze cyane mugire umunsi mwiza